urananiye. Maze igihe nicaye ahirengeye mu bitekerezo, ntegereje ko hari wasubiza amaso inyuma ukibuka. Maze imyaka mfite icyizere ko uzabasha kwibuka rwa rugendo rutari rworoshye. Ubwo njye nawe twari mu bihe bigoye, hamwe imitima yasaga naho yasubiye inyuma mu gukomera. Nirinze kugushyira ku nkeke, mbaho ntuje nibwira kuzibwiriza. Ariko uko iminsi yicuma niko nawe urushaho kuntera umugongo. Umbabarire nkubwire icyo ngutekerezaho, ntunyumve nkuzanye itiki imbere yawe, ahubwo unyumve nkugamije kugukebura. Dore ndi hanze inyuma y'urugi nkomanga kubw'agahinda. Ijwi ryanjye si iry'uburakari ndetse n'ubutindi. Ndabizi yuko nzi cyane muri ya mvura y'umugenda, nabanye nawe mu majya no mu maza, dusangira ubusa tutitana ibisambo. Duhana inkunga ahazamuka, sinigeze nguhana turi mu nama, none ubwo ugeze mu marembo afunze ufashe ingamba byihuse zo kumpana. Gusa ubu ndi ku muryango iwawe ndetse narenze umurinzi, mfite umutuzo nta n'ubwo meze nk'umusinzi. Abo mu nzu iwawe bose ndabizi ko banzi cyane, ikindi ni uko baratuje kandi ntago basihinda. Ibuka kera jye nawe twahanaga inama kuri vini sharira, aho ntago wanyinze. Muri ya mvura y'umuhindo duhana kuraje, imiruho yawe yari yo yanjye, amarira yawe nayo yari ayanjye. Donc urebye nari ndi umwe nawe, ujya guhinduka wanteje rubanda. Mpinduka umwanzi imbere yawe mba umwanda, umpaye agatabi mu nshuti ugahita umwanga. Gusa ugira Imana ugira ukugira inama, reka najye nkugira isumba izindi sinkwanga. Mu byicaro by'uburanga hikura umwana w'umuhanga, nk'uko umurabyo ugaragara mbere y'uko wumva ijwi ry'inkuba, bizakubera akarorero mu nzira zawe uzaca. I used to be a rapper before speaking words. I mixed the line to make the sweet rhymes, silencing the mic, killing down the drums. Iyi ni imvugo isa n'izamura inyuro, ni imvugo igamije ugucyaha, gukumira ubwishongore mbere y'uko bugaba igitero ku nyokomuntu. Ingero ni nyinshi mu mizi y'amateka, hamwe baruhanye kuva kera, ijambo rishaka ijambo ribatanya. Ndagusabye ngo wumve ukuri kwanjye aho kuba inshuti y'icyitiriro gusa. Undinde kubaho untera imibare, umfashe ndeke gutagaguza, hatutazana kuwa kajwiga ukangaburira umunyu gusa. Dore njye nawe twisanze twarafungiwe imiryango, tutazi ibirori gakondo ngo dutaramirwe n'inyambo. Utazi kuruma gihwa few days akaba umurambo, serwakira ikigeri wa mbeho, njye nawe bitubera intango. Ntitwari rukaraba nkaba yari full stop kuba imipango. Erega si wowe gusa ntundi ubwirwa mu wumva yiyumvire, patience like messenger, akenshi mvugira mu mirongo. Ukwasama kubi ni ukurira, please ntunyaka ijambo. Rugina yo kazigirizwa, umfashe tuyime ibyuho. Okay, bella mind my words, hatatazanta mu cyuho. Gusa nzi ko ntakiranira shyanda, iyi ni imvugo y'abakera, kuva mu binyejana byahise kugera ubu hari byinshi umuntu yavugaho. Ndasenga ngo speakers and rap messengers, Imana ibahereze kubaho. Nubwo wantenga ute ndabizi yuko ukinyibuka. Nitwa Uwiringiyimana, patience, mu by'ukuri rwose urananiye.